ko abantu bizeye imana mwagire mutye bantu mwizeye imana muyizamure imana yakira bashije mumwikiriza naba dayimoni arwaye ntago nigeze mbona twasengye abadayimoni abantu barwaye abadayimoni sinigeze mbona umva batera haleluya ko nimwumva umuntu ateye haleluya mujye mumwikiriza ntago abarwaye haleluya irakora ibintu birakora we ibintu birakora ibintu twajemo birakora ibintu twajemo birahindura he ibintu twajemo birarema Yesu mugirire icyizere Rafiki Marie Claire sengera ku itorero rya Sejemu ndubatse umudamu Imana yampaye abana sikubwa amaboko sikubwa imbaraga ahubwo ni Kristo wabikoze nta bundi buhanga bundi ahubwo ni Kristo ubona ko bikwiriye akabikora nta kindi umuntu aba yakoresheje kugira ngo Imana iduhe abana Imana yampaye abana batanu nabishimira Imana mukobwa wanjye w'imfura arangije mu wa gatandatu secondaire ndashimye Imana rero ko byose iba yabikoze kandi mu mugambi wayo aba harimo no kutugirira neza nshimiye ko z'Imana bakuri itorero bampaye ikaze murimo w'Imana turawukunda kandi aho Imana iduhamagariye tugomba kwitaba tugakora Imana ishimwe reka tugende mu ijambo ry'Imana Tabo cy'umuhanuzi Yesaya Magambo Imana yashyize ku mutima wanjye gerageje gutegura bihagije ariko mwuka anyemeza ko tuganira aya magambo ibice 43 murongo nu wa 7 ibice 43 murongo nu wa 7 ibice 43 murongo nu wa 4 turageza kuwa 7 twageze byiza ko dusoma mwese muhari tukagenda na kubazanya bibiliya haravuga ngo kuko wambereye inkora mutima kandi ukabaho kubaba nange nkagukunda byo kizatuma ntanga ingabo zigapfa ku bwawe n'amahanga yatangirira ubugingo bwawe ntutinye ndi kumwe nawe nzazana umuryango wawe Ntutinye ndi kumwe nawe nzazana urubyaro rwawe ndukuri burasirazuba nzagukoranya ngukure iburengerazuba tube tugarukiye aho ngaho karindwi tuhareke ongera tugende mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya bice 29 29 murongo ni wa 11 aravuze ngo erega nzibyo nibwira nzabagirira na mahoro si bibi kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma ni kuwiteka avuga amen nabwo cy'umwuka mbwira gukora cyose ndagikora ariko numa shaka ko tuganira ijambo ry'Imana negira avuga ngo kubinkora mutima y'Imana kubinkora mutima y'Imana ni urugendo rutoroshye ariko iri teraniro ryahakurikije icyumba cyo kuwa gatatu ndabifuriza kuba inkora mutima z'Imana navuga ngo nzi ibyo nibwira cyo ni kimwe nzi ibyo nibwira nzabagirira icya kabiri haravuze ngo ni ibyiza ntabwo ari ibibi nabwo Imana ubyivuga hari gihe twebwe tubibona ukundi tukabyumva ukundi ariko iravuze ngo ibyo nibwira nzabagirira ndabizi ubu duteraniye aha twicaye aha muri iteraniro twahereye mu gitondo dusenga turi imbere y'Imana ibintu Imana izatugirira hatabuze na kimwe irabizi mvuga ngo nta murongo ukuyeho nta nyugutu ukuyeho ibintu Imana igambirira kutugirira irabizi ngewe aha mpazi masengera ndu mwana ari abantu yenda banzi hano bakamenya Sejemu ariko hanga nahize ko de dimanche wakwibaza ngo ni ryari ubwo ngubwo ariko 2005
icyenda na gatanu twahize kore de dimanche iwacu twari dutuye hano hirya mu Kiyovu. Ntabwo nari nzi rero mu by'Imana yibwira ko izangirira nzaba umuntu w'umudamu ungana nk'uko ngana, ariko twazaga turi abana dusenga batumanura hano hepfo tukaza gusenga, ndetse sinibuka nibyo twigaga icyo gihe. Ntabyo nzi, ariko icyo nzi ni uko twazaga tuza kwimuka cyokora duturi igikondo. Rusegwa rusengero ndaruzi cyane cyane rwose, turi abana twisararanga nk'uko dushaka. Ubu hari n'abantu mwaje ejo bundi mutaruzi, turahava tujya gutura igikondo. Naho igikondo tuhatura seje mu batarahubaka dusengera Karugira, ndakomeza nige kore de dimanche Karugira. Seje mu rero umuntu wapfa kumubwira kungikuza kahanyiruka nabyagorana kuko mpazi neza. Mpazi dutema insina duhinga tugira gute, bwo se mpazi tuvuna dufite icyumba aho ngaho, bwo se byakoro. Ariko ndashimira umwami wanjye ukindinze. Yewe yaravuze ngo gukiranuka kwanjye ndagukomeje ngo ntabwo nzikuraho kubinyangamugayo. Hari impamvu ituma Kristo avuga ngo nzibyo nibwira nzabagirira. Icyo gihe yajyaga bivuga, Imana ikabivuga ngo izibyo yibwira izatugirira, nkavuga nti bizacahe bizanyurahe. Ariko kuko numvaga nta n'ikibazo mfite, numva uko biri kose ifite abandi bibwira. Ariko umva ubuhanuzi Imana ihanuriye Abisiraheli. Iyo umuntu avuze ngo kuko wambereye, ubu Imana ije ikatubera igahagarara hanga ikaba ngo kuko wambereye ngewe ubwanjye, nubwo yaba atari Imana ibivuze, perezida wa Repubulika kaza kuko wambereye inkora mutimara niyo yahamagara izina gusa, navuga nti ibyo birahagije nabigendera. Nanaryama sinsinze nkajya Imana, ariko perezida aranze nishaka ne gusinzira. Umva uburyo bwose bushoboka nabukora. Kandi ubwo umuntu wakongera kumvugisha yaba umwe ku ijana, yamamagaye mu izina byagorana byanakomera. Ariko Kristo abwira Abisiraheli anababwira ngo kuko wambereye inkora mutima, icyo cyonyine nicyo nzagira gute nzagukiriza, kuko wambereye inkora mutima. Ndabifuriza kuba inkora mutima z'Imana ku buryo Imana igutangaho urugero. Imana igutangaho urugero. Ntabwo kuba inkora mutima z'Imana merutse kubwira umuntu ijambo rimwe nabwira, ariko ko ndaba wahinduye imyitwarire ngo numva nta mutima ucira urubanza. Ntabwo ngo uragira ngo umutima uzaguce mu kanwa kugira ngo ugucire urubanza, uzabizagende bite? Ariko najya mubwira ngo kugira ngo Imana ikugire ikirato nukugira ibintu urenga, nukugira ibintu urenga ukagira ibindi usengira ukabifata. Iyo ivuze ngo kandi ntabwo nzagarukira aho ngaho, nzatanga n'ingabo nyinshi zipfe ku bwaho. Imana ntabwo ijya igira ubwoba bwo gufata umuntu ikamugira ikirato kubera ko yabaye inkora mutima y'Imana. Iravuze ngo kubera ko wakoze icyo cyonyine kemera kumbera inkora mutima, ingabo nyinshi zazitanga ku bwawe. Kandi yongeraho ijambo rivuga ngo n'amahanga, bivuze ngo ubugingo bwawe burarinzwe niba uri inkora mutima y'Imana. Nta muntu n'umwe ufite kugira icyo gutwara. Iravuze ngo ndetse n'ubugingo bwawe ngo nzabutangirira amahanga. Umva nkubwira ahantu Bibiliya iza kutubwira ahantu yatangiriye amahanga kubwo umuntu yavuze. Sipiriya haguruka nkubwira ahantu, soma kuva ibice 14 umve. Iravuze ngo n'ubugingo bwawe ntawuzabukoma yewe mama, ntawuzabukoma yewe, ntawe ntawuhari kuko n'ubugingo bwawe murarinzwe. Soma umve kuva ibice 14 murongo wa mbere uravuga ngo komeza usome ndakubwira aho garukiriza ngo n'ubugingo, umve icyo bita inkora mutima y'Imana. Aravuga ngo Uwiteka abwira Mose ati bwira Abisiraheli basubire inyuma babamba amahema imbere y'Ipahahiroti n'imigidori n'inyanja imbere y'i Barisifoni
uti imbere yaho hantu abariho mubamba mahema iruhande rw'inyanja. Farao azavuga Abisirayeli ati bahabiye mu gihugu ubutayu burabakingiranye, nanje ndanangira umutima wa Farao abakurikire, nziheshereza icyubahiro kuri Farao no ku ngabo ze. Abisirayeli abanyegiputa bamenye yuko ndi Uwiteka Imana. Komeza. Imana ya Abisirayeli babigenze batyo. Umwami wa Egiputa bamubwira yuko ubwo bwoko bwacitse umutima wa Farao n'iyabagaragube irabuhindukirira, barabazanya bati twakoze ibiki kurekura Abisirayeli bava mu buretwa twabuze. Atunganyisha igare rye ry'intambara ajyana abantu be ajyana amagare 600 yatoranijwe. Buretse gake amagare 600 yagize gute yatoranijwe ararobanuwe ruba ngo na amagare mashya nandi magare y'intambara. Abanyegiputa yose y'abanyegiputa yose n'abatware bategeka abayirwaniramo bose. Uwiteka nangira umutima wa Farao umwami wa Egiputa akurikira Abisirayeli, kuko Abisirayeli bari bavuye muri Egiputa bateze amaboko. Abanyegiputa babakurikirisha amafarashi n'amagare ya Farao byose n'abahetswe n'amafarashi be n'izindi ngabo ze zose babafatira babambye amahema ku nyanja iruhande rw'Ipahiroti imbere y'i Berisafoni. Buretse nacyo rekeraho. Amen. Umva ukuntu bimeze hano dusomye cyangwa Spiri yasomye ikintu cyabaye Abisirayeli bajya kwambuka inyanja itukura. Yenda na makuru musi ariko umva ukuntu Imana itafite ubwoba. Baragiye benda kugera hafi y'inyanja, Imana irababwiye ngo nimusubire inyo. Imana ibwira Mose ngo bwira Abisirayeli basubire inyo. Nawe byibaze Imana ibwiye Abisirayeli ngo nibasubire inyuma, kandi nibamara gusubira inyuma nibahagera bagira gute babamba amahema. Mbe ikintu gikomeye Imana iragira ngo bategerereze abanzi babo hafi aho ngaho. Imbaraga z'Imana zize gukoreka cyangwa ububasha bw'Imana no gukomera kw'Imana bize kubaho, mbese bizabera igitangaza natwe tuzavukanye. Hari twagira gushidikanya no kwizera guke, ariko umva ikintu Imana ikoze. Bwiye Mose iramubwira ngo ngiye gukora igitangaza, ibya bibiri nabwiye Abisirayeli ndabisohoje, nababwiye yuko n'amahanga nzayatangira ubugingo bwabo. Irangije ifata umutima wa Farao ariko mwabaye mute ifata umutima wa Farao irawunangira ngo barangije baricara bakora inama. Cyago cya nyuma kirabaye, bana b'imfura barapfuye. Abonye ko birangiye arababwiye ngo noneho nimurekura Abisirayeli bagira gute bagende. Dore impamvu Imana irashaka gukora igitangaza. Ikibazo ntabwo ari imyaka 430 Abisirayeli bamaze mu buretwa, ahubwo igitangaza Imana igiye gukora cyagiye kwihesha icyubahiro kugira ngo izina ry'Imana ryamamare mu gihugu hose. Ngarangije ngo bakora inama barabanga, ariko ibintu twakoze murabona bikwiriye, ibintu twakoze murabona twabitekerejeho. Nyamara cyari icyago cya nyuma gitumye barekura Abisirayeli bagira gute baragenda. Igihugu gicika umugongo kubera abana b'imfura bapfuye. Aravuga ati aba bantu Imana yabo yazatwica, Imana yabo nitwisigaje, ubu wasanga umwami ariwe ugiye gukurikiraho, reka barekure bagira gute bagende. Ariko kubera ko Imana itarakora igitangaza ishaka gukora, imyaka umaze si ikibazo, ahubwo icyo Imana nibukore mu myaka umaze. Nijye ndambwira umuntu twari twicaranye hariya bashimye Imana, ndababwira ngo umugabo ashimye Imana ukuntu yagize ikibazo muri Covid
kwishyura ideni biramunanira kandi koko byarashobokaga ni ibintu bisanzwe kuko ibihe twari twinjiyemo byari biteye ubwoba ariko ndamubwira ngo njyewe muri covid niho nacuruje amafaranga menshi ntigeze ncuruza kandi ibintu ducuruza ntago twemere kubicuruza ubundi muri covid gusa muri covid waza kugura televiziyo waza kugura firigo yo kugira gutese ibiryo birabuze byago birabaye uje kugura televiziyo bakimara gufunga tumaze igihe kingana n'ukwezi nahise mbona isoko rya firigo 15 tibaza ukuntu tuzajya kuzitanga dusanga abantu bakeneye izo firigo bafite uburenganzira bwo kuba twafungura nta kibazo turaza turaziba mu rugo iwanjye ibintu Imana yahaye agaciro yavuze ngo nzi ibyo nibwira nzabagirije ntabwo ari ibi ahubwo niki nibyiza mu rugo iwanjye ubu tuvugana abahari ni 22 ntunze abana 5 ubwo abandi bavahe 22 kumanywa aha mu mugi ngaburira abantu barenzabo ngaburira abantu hafi 28 kuko hava dusoro ni 28 ukozi wanjye wese yemerewe kurya mu gitondo saa 6 na nimugoroba Imana Imana irabireba yewe bamaze covid ibaye nta mukozi wanjye n'umwe nigeze nsezerera ngo mubwire ngo taha twaragumanyaho ngira ngo birashira icyumweru mbona ukweze kurashize twicaraho kandi turya umugati mu gitondo ngo se n'umwe bari iyo migati yabo bantu noneho batanakora bicaraho ubwo zibaryanye ingahe umwe ni 3 undi ni 2 wanareba nabi watinda kubyo kugasanga twashize konyera ugatuma kuri alimentation ko wa mukozi w'Imana uririmba muri iri ya korali uko twari dutuye kwa Rujugira sinagira ikibazo twasenga Imana ikambwira ngo nzabatunga kandi nzababesha ni nge wabivuze kandi nzabikora kuko wambereye inkora mutima ndashaka ko tuganira ijambo numva nta kibazo twaje kubona kabona mu gitondo barahamagaye ngo turashaka ibintu ahita abona pasa akajya agenda kaza mu mugi gafata n'abakozi nka 2 bakajya gukingura bagaca muri stock bagatanga ibintu twarinze turangiza covid ntazi ikintu kubaho umuntu adakora bibaho ntabyo narinze iki hana kimwe nari mbizi twarinze turangiza covid uko twaryaga mbere ya covid ariko dukomeje kurya tutarahindura imirire bongeye kugira mu nanone ngo bongere bafunge tuba twamaze gufungura iduka rya 2 ariko mwabaye mute nje kubabwira Imana ishobora bingahe Covid yapfu ibamaze gufungura bavuze ngo twongere dusubire gukora twe tuba dufunguye umuryango wa 2 aho bita kwanza bakirana hano hirye ubundi twe dukora hano hirya commercial hano gatoya hano muri kazi ni kazi utambitse hirye niho dukorera dufungura indi duka rero aho bita kwanza bakirana cyo giye byari bigenze bite nari mfite inzu muhanga iri ku muhanda muhanuza araza arambwira ngo ariko mwana suko dusenga Imana ivuga suko Imana ivuga igakora hanuzi yansanze ndiyo bayiteraniro bakoze imima mujye mureka dukorera Imana yacu zaduhemba nyoba yime iteraniro na restiduka ntacyo akazi kose nagahagaritse muhanga umukozi w'Imana arambira ngo mbonye wimutse kandi mbonye ahantu warutuye hanyuze ikimashini kinini giterura amazu yose warufite aho ngaho ntabwo nzi ibyo ari byo mba ndimutse turi muri covid ndani imeze nabo ubona ko yanutse tugiye kumva twumva baraduhamagaye ngo umuhanda ngo bapimye umuhanda ngo basanga hamwe twari dutuye ko twari dutuye hagati y'imihanda 2 twari dutuye ku muhanda munini umeze gutya n'umuhanda muto uzamuka winjira ku macuna ruguru yaho twari dutuye baravuga ngo baje barapima basanga amazu yacu yose awukwaga ku mihanda 2 yose agomba kuvaho navuga nta rikoma nongera nsubira gusenga uvugane nake buri Imana ivuga bikaba wategeka bigakomera ariko Imana mwayigiriye icyizere Beneda yaravuze ngo ubwayo ntabwo izabesha dawe yaravuze ngo do nukuri ntabwo nzabesha dawe ushaka ubyizere cyangwa ubireke ariko Imana yacu ivuze igira gute irasohoza Imana yacu irakora buri gihe yaravuze ngo irakora ni museruka rukambye rwaba rwanutse iyahagurutse nta wiyicaza kandi yahagaze byavuze no kubikora igira gute irabikora bikora y'Imana kuko wambereye inkora mutima kuko wambereye inkora mutima kuba inkora mutima
barabwira abantu ngo baze bihane ukabana baraza banyanduka batabishaka kugira ngo nukubinginga bireke twe tuzi icyo turimo dukora tuzakiranuka ndetse nibango ngo twihane mu mwanya wanyu uzi kuva mu gitondo usenga ubizi kuryamanya ibintu mu mutima ukagomeza ukabirumbarana ukaza kubicyuruka bitanu gutegereje ko Imana iribuze kugira igikora y'igiki igicucu igicyo tegereje tacyo Imana ibana n'abakiranutse Imana ibana n'abayubaha batayiryarya nta buryarya nta buryarya niba Imana ishaka abantu bahinduye imyifato abantu bahinduye ntabwo aricyo cyanzanye kei bayego mwanda bivuga twahinduye imyifato twahinduye imigendere twahinduye imivugire twahinduye imikorere twahinduye doctrine twarahinduye twakiriye impuguro ariko kuko wa mbere iki nkora mute cyo nzagukiriza Imana dafite ubwoba tabona ko abisiraheli bagiye biruka bahagira imitima yenda kubaca mu kanwa ngo barashitse bacitse farao naho nibazi ku Imana hari ikindi giye kurema erega ushobora kwibwira ko byakunze ariko nibiremera imbere haracyari ikindi wibuka koko hirya y'inyanja hari na Yorodani hakurya y'inyanja Yorodani irahari biragusaba gukomeza amasengesho mubaye mute tubaye dute bakristo muri iminsi tubaye dute tuzi ko byarangiye Imana iraduha udufaranga duciye tukumva ko birangiye kuva birarangiye rwose kuva nta kindi kizakurikira ariko hirya inyanja itukura hari Yorodani kandi nayo bazayambuka usabwa n'iki gukiranuka kuruta ibindi byose usabwa gukiranuka Imana ikakugira ikirato kuko wambere inkora mutima ukaba uwo kubahwa cyo cyonyine ubaye uwo kubahwa biba birangiye Hezekiya yaravuze ngo mvuge iki kandi aravuga ngo mu minsi yanjye yo kubaho kose nkurikije ko Imana inkoreye ikintu ntatekerezaga nkurikije ko nyisenze ikanyumva nkurikije ko nyihamagaye ikantabara nkurikije ko idebye kare umubabaro mu mutima noneho nzagenda niyoroheje haleluya nzagenda ngize gute niyoroheje nkurikije imyaka Imana inyongereye nkurikije ibihe Imana isubije nkurikije ko Imana impaye inzu nakodeshaga nkurikije ko narahombye Imana ikampombora noneho nzagenda ngize gute niyoroheje Papa washimye Imana komera nibitaraza bizaza Imana izakugirira neza Imana izakura nibindi tarakora uzabibonesha amaso yawe Imana iraje guhiduka wongera ucuruze wongera usubira kurangura he no dahidesta so nibiza mushumba ndabivuga angiye nagize gute niyoroheshe kurikije ibindi Imana ivuze kurikije iby'Imana ikoze iramubwira ngo mva mabwire ntabwo ari ibyo gusa n'ingabo nyinshi nzazitanga ku bwawe kandi ntabwo ari ingabo gusa niyagira nuza gucokoza icyo bita ubugingo akibesha gukoraho nzatanga amahanga kandi amahanga mvuze nzayatangirira ubugingo bwawe bwose nzatanga amahanga tuti gukiranuka bitera Imana gutanga amahanga Imana igukuraho ruzirikiye mu izina rya Yesu aho wari umaze igihe Imana ihagukure myaka umaze mu buretwa Imana ibugukuremo igihe umaze mu kaga Imana ibyitegereze igukure kuri uwo musozi zatanga amahanga zayatangirira ubugingo bwa ingo bwacu burarindwa bakoze imana nihangane dukora imana izaduhemba imana izaduhemba imana yate imana izaduhemba imana yabwiye Petero ngo iki yaramubwiye ngo nshuti wicogora ko Yesu yamubwiye
nango wishogora ngwino ukomeza unkurikire komeza uzo tugende wishogora cyara baraganira mubwira ngo ibyo wasize ndabizi ibyo mwasize imana irabizi muntu umwe narabaganije nababwira nti ibintu mwasize imana irabizi aravuga ati wakubwira uko inzoga zaryohaga ti inzoga zararyohaga wakubwira igitaramo cy'inzoga tizaryohaga kubi ariko uyu munsi uragera kukabara ukumva haranuka ariko ibyo twasize kubwo kuronka Kristo reka mbabwire yaravuze ngo izabakubira ishuri ijana ni umucuruzi ariko ntabwo nigeze bari ubucuruzi bwuguka nk'ubwa Yesu kwa niko kuri ndi imbere y'Imana ndi imbere y'imbaga nyamwinshi ntabwo nigeze mbona ubucuruzi bufite imbaraga nk'ubwa Kristo Yesu iyo wagize ibyo usiga ugira ibyo uronka kandi ya ala de totista ya la ngo yarangize ikagira gute igakuba kandi ni kuba ari ira ariko mwiriwe bari hano hasi muzamuri ibiganza n'abari hejuru turebe murimo murumva imana muri riterani murimo murumva imana muri riterani ntabwo ari ibyaha vikintu gikomeye iratubwiye ngo kandi ukimubwiye ngo nimara gukora ibyo maze gukubishurisha nazi ibyo wasize ntabwo bizaba birangiye oya oya nta kadomo kagiyeho ntako ngo nyuma y'ibyo usize nyuma y'ibyo hari n'ubugingo bugize gute reka mbabwire ijuru rirahari ijuru rirahari bene ata ijuru tuzarita ijuru umva ikintu kibereye mu ijuru maze ngo Yesu n'uyu munsi yaparise kurya no kunywa nta bintu byo kurya nta byo kunywa yarabihagaritse ahora babwira ati ntegereje umugeni kwaza sinzarya sinzanywa umugeni wanjye ataraza ngo n'uyu munsi abamarayika bafite amatsiko baravuga ati umwami wacu ko yanze kurya abaye iki ko atarimo kunywa abaye iki aravuga ati umugeni wanjye ataraza reka mbabwire umugeni wanjye ataraza ntabwo nzarya kubera ko yadusezeranyije ubugingo yewe abakiranutsi mwe nimwihangane ijuru rirahari kandi tuzaritaha n'amaso yacu azamureba ngo ntabwo ari ayundi amaso yanjye numva ashaka kubinkora mutima y'imana ku buryo imana izajya ingira ikirato aho yicaye mu ijuru ryayo ryera kajya inati kavuga ngo urafite umwana wanjye ndakuzi ni ngewe wakoze ibi ayiwe ariko mwakwihanganye ko ijuru rihari nakomeye imana museruka rukambye aho ibintu byanze yoko ihaseruka kandi igihe nabereye nyikorera imana nayo ntabwo ndayibona iza mbere y'ikibazo none se urinda ubigira intambara kumva ni ikibazo kumva ntabwo kumva biratangiye nibwo bikiza ukumva najya kwa Lazaro ntiyari inshuti ya musubize nshaka ko tuganira ntiyari inshuti ya Yesu bashiki be bamutumyeho ngo iki bati inshuti yawe igeze gute irarwaye yagiyeyo reka yikomereje umurimo kayabwira ati ubwami bw'imana buri hafi kandi batari twumvisha yabwirije kandi twamubwiye ko inshuti yarwaye habe kuza kuyireba oya irashaka kuza gukora igitangaza hanyuma mani irashaka kuza kwigaragaza hanyuma ariko mwayikomeye amashyi ko ntacyo bitwaye oya mwayikomeye amashyi mukayivugiriza impundu ababyeyi bakayitaramira ko ari imana ibasha byose ko ari imana ishobora byose aho byatangiriye ntabwo ihari ariko aho bizarangirira izahaza nshuti yawe yikomereza umurimo harabangurega iyo ndwara ntabwo ari iyo kumwica umva uyu mugabo wifitiye icyizere rega umwami wacu arihagije umwami wacu yifitiye icyizere ntuza we agatera kadati mugende mubabwire ngo iyo ndwara arwaye ntabwo ari iyo kumwica yikomereza umurimo burongera bamutumaho bwa kabiri bati ariko noneho yapfuye aba ari bwajyayo yabuze kujyayo arwaye aragira ngo batagira ngo hari kuba mukijije n'ubundi yari akarwara koroheje byari nka malariya wajya kugura ibinini bugakira byari nko kubabara mu nda byari nk'umugongo wamuryaga ariko atari ko napfa
imbaraga z'Imana ziragaragara. Wi na napfa napfa. Kuba abantu bazi ngo abarokore turi abantu batagira ubwenge babasazi ngo turi abantu batize ngo turi abantu badasobanutse ariko we ubu mwakwirebye burese nihindukira yirebe kuno sobanutse. Subwa mbere mubonye aha abantu bambari kote mu mibyizi. Wari wabona umuntu wambaye baze nkingi mu mibyizi. Na abantu twize. Kuba uwiteka nibwo bwenge. Kandi kuva mu byaha niwe kujijuka. Nitwe bahanga. Nitwe tuzi icyo dukora. Badukorera turamuzi naho tujya turahaza. Nta mpamvu zo kwambara nabi twaje mu iteraniro. Bibaye ngombwa twagenda akanyarira twajya tugenda twambaye baze. Zanzu z'impanga zabyaye miliyoni magana. Na kwesabye mwabaye mute hey ko nabantu ngo ngubona ngo ngo vraiment siki uwa abantu bazi kuvuga vraiment hanga muzi kuno mungana hey donc d'ailleurs kuno mungana kukirwa badusuzugura tugira ngo se nibaje kurangura ntituzajyayo ntago tuzagenda na mu ndege ari kumva ikintu tuzanabarusha tuzajya no mu ijuru ntibajyeyo twe tuzajya mu ijuru ariko bo ntibazajyayo dufite icyo tubarusha dufite icyo tubarusha ke dufite ibanga wa makuru y'ejo ndayase makuru y'ejo n'ejo bundi ngenda yafite nawe urayafite ariko baririya gusa ntibazi iyo biva n'iyo bijya ariko abazi imana yabo bazakomera niyo mara gukomera bakora iby'iki cy'ubutwari abantu n'abantu bazi imana n'abantu bazi imana abantu bazi imana si umuntu nk'umuntu watinyutse akavuga niyerekaniwe ngo nshatse agahungu kakabwa ubu se azi naho ikibuga cy'indege kiri ariko abantu twavuzweho n'imana bagiye batwihorera abantu twavuzweho n'imana mwaturetse turyamanye ibanga tugenda n'ibanga tubana ibanga yaravuze ngo nzagendera muri mwe kandi nzakorera muri mwebwe niyo nicaye mu iduka ibiri kumwe nanjye ryamye muri njyewe aho abandi bakiriya babuze iwanjye barasa wabyitse ngo ni ugukora ubusa ariko abantu bizeye imana mwagere mutya abantu mwizeye imana muyizamure imana yakira abashije mumwikiriza n'abadayimoni arwaye ntabwo nigeze mbona twasengeye abadayimoni abantu barwaye abadayimoni sinigeze mbona umva batera haleluya ariko nimwumva umuntu ateye haleluya mujye mumwikiriza ntabwo ababarwaye haleluya irakora ibintu birakora we ibintu birakora ibintu twajemo birakora ibintu twajemo birahindura ibintu twajemo birarema yesu mugirire icyizere harabashe mugirire icyizere arashoboye maze ngubu n'abana bacu niba bari kwiga mu mashuri meza kubera ko yari yaravuganye natwe se ntabwo uzi aho abawe biga uriya mugabo asavuze ngo iki ku mwana wari inaha ugeze wumva ko avuga ko ari nasa ngo yagiye harabwengeriye ngo roba ubu yaje kwicara ahangaha muzi ko nta bindi bintu yaje gusaba niwumva n'uwa kabiri yagiye ugira ishyari yaje batavuga bati nk'uriya nka buriya umuntu w'umugabo uzi ubwenge yirirwa yicaye kuva mu gitondo akageza ni icara icyo wicariye urakizi mwicare cyo mwicariye murakize niwumva n'uwa gatatu yagiye utiyagiye ati niwumva n'uwanjye yagiye uti ariko se warafite ikagiye kandi ntuzi uzi naravuganye nayo iki maze kumerutse kubwira abantu bagana ikosa ari nanjye nzajya kumureba ya defanse iriya abagabo kugira ngo mubone viza biragoranye pe ariko abantu b'abadamu twavuzeho n'imana twari twaje twatagangaye mwadutanze ngo kuziye ngo umuza mwicara mu rusengero ngo twebwe twaraherejwe hanze iyo ngiyo noneho tuziye umwenda maze gutabukamo kabiri mureke twirinde ajye twigendere
mukatugirira ishyari rwose mukatugirira ishyari ni Yesu bikoze ntabwo ari uruhare babi babigizemo rwose mwababyeyi mwe mwateye haleluya ko ntacyo bitwaye ko ari Yesu bikoze ko ari Yesu bikoze ra ni Yesu bidukoreye ngabo reba ukuntu ndi kubwiriza abantu babagabo bicaye hariya ibyavagamo abantu babagore ngo barabaraga ntitubarwe n'abana ariko abana Yesu yarabazanye abagore aratuzana mwagiye mvuga ko Yesu agira neza Yesu arabashije arabashije togo komani ishobora byose uruhimbi ni urwacu guverinoma ni yacu mubare munini ni twe turimo ni Yesu wabikoze nta muntu wari kubigira mu ruhare Yesu yarakoze ni yongera akore yamamare aho bamushaka naho batamushaka yamamare tuzabamwaza ariko tuzamuvuga batabishaka tuvuvuge babishaka ariko twebwe abayagiriye neza turahari ngo tumushime twebwe abayagiriye neza nkabaye mute ayewe Nzibyo nibwira kuko ngewe urumva umutware wanje nyine urumva nyine mushomba yacuruzaga kasete ku kibambasi twatundi twa ntuza twarubonobono ku kibambasi za kasete zijya mu zikaribwa bikabira wanje kandi ubwo nari mvuye mu rugo hiryo data akora muri ambasade y'aba Canada utihora mugira uti kagira inkuru ni Yesu wabikoze kasete ku kibambasi nerekanwa bwa mbere umuntu ahamagara ngo ari i Burundi arambwira ati ntabwo uzi ibintu byabaye tirafiki agahunga ashatse nakabwa arampamagara ngira ngo agiye kunshimira ko nkoze ikintu cyiza nkaba ari njye mfura werekanwe hafi aho ngaho mu bo twabanaga mu murimo arambwira ati ariko ngo wakoze ibiki ntibikize ntinerekanwe ati wa ntinerekanwe bako mwihangane Yesu azatugirira neza basore mwihangane Yesu azabagirira neza aha mwaje Yesu arabiha agaciro uyu munsi Yesu ahuha agaciro mu izina rye ntinerekanwe ati werekanwe n'inande ntisuramuzi atari ko ngo ni umuntu uri aho ngaho ngo udasobanutse ndavuga ni kuba adasobanutse si ikibazo kuri njye warasobanutse ngo kuba mubonye ntasobanutse ariko kuri njye arasobanutse none se kimbwiye ngo ni njye yo kwari yarambwiye ko ariho umugisha wanjye wose uzirikiye ibyo yambwiye ariho bizasohora ubwo nari kwanga ntabwo mvuga byinshi ubutaha nzagaruka mbabwire njyayo bigoranye inama y'umuryango iraterana gabanje hanavuka hari igishanga bita makera muryango ukavuga atakujya ngo umwana wacu afate isuka ngo ajye guhinga atarahinze niyihangane nyuma yaho bizacamo hari nduzaza ariko ntibazi icyo ndyamanye mu mutima ntago bazi icyo navuganye nayo muryango uravuga ngo ya ryashoboka ndahaguruka nterura ijambo mu muryango ndababwira nti se ibuzima bwose twanyuzemo nyuma yuko mama apfuye ko mama yapfuye 88 kugera muri 2000 ndababwira nti iyo myaka yose ihise mwaho mubonye niboneye fiance nibwo muje ko mutaje kutumenyera ubuzima no gufasha data kuturira mwone mubonye niboneye fiance muraje ndamubwira nti papa ntabwo ngiye kubera ko nanjye nabishakaga ngiye kubera ko hari ikimana yavuganye nanjye ni kandi uzabona kugira neza kw'imana iyi mana nasenze uzayibonesha amaso n'amatwi yawe azayumva ko ari yibikoze navuze byinshi papa amera nk'ufashwe n'ikiniga arambwira ngo umwana wanjye ndabyemeye ngaho ugenda n'ikizavuka nzagira gute nzabafasha fata inzira nyine ubukwe buraba turakomeza ariko bwari bwapfuye ngo nsimbutse byinshi bwanarangiye rwose ndangije ngezeyo senga isengesho ngiye kubabwira senze isengesho vuga ngo mana ntuzatume data mfasha kuko namfasha naragusenze uzabusebye ni papa ndamwubaha ndanamukunda ariko nahindukizwa no kubona ubukene bwacu akaza kumfasha uzabusebye kandi uzabusebeje nanjye uzabusebeje naragukoreye
nari umukobwa mwiza udasebye ubuse mubona ndu mukecuru nsanya ubwo kera nyine umukobwa nasagane ndivuga ni mana uzabusebeje garagaza imbaraga zawe Imana irambira ngo mwana wanje Imana dusenga iravuga Imana dusenga irakora Asanga irambira ngo mwana wanje ninge wavuganye nawe cyagihe ubwo naguhagurutsaga n'uyu munsi nongeye kuza kuvugana nawe nta wundi muntu yakoresheje nta muhanuzi yantumyeho bwayo yaraje irabinyibwirira irambira ngo mwana wanje nzakugirira neza kandi ntabwo sazapfa atabonye kugira neza kwanjye Papa yarapfuye uyu munsi ariko yapfuye abonye kugira neza kw'Imana. Twavuye muhanga dufite amaduka abiri. Tugeze Kigali tugira amaduka atatu. Imana irakora cyangwa ntabwo ikora. Imana ntikora. Hari abantu mwayibonye ngo muyizamurire icyubahiro turebe. Imana irakora. Imana irakora. Ubene mama nta wagira ikibazo, abavandimwe banje nta wagira ikibazo, nabandi bose nta wagira ikibazo mpari. Kubera ibintu Imana yambwiye ikabikora naravuze ngo mana nakwitura iki ndayibwira ngo umuntu wese uzaza ngana nzamwakira iyo mambi wanjye aho abantu bangana gutyo nababwiye abo ngabo mfite abana bo mu muhanda 9 barye wanjye buri mugoroba ndabambika mbishyurira n'amashuri nabakuye mu muhanda sanga n'abana bafite ababyeyi byangoma ko mbasubiza mu miryango yabo ariko irakenye kugira ngo babone aho kuryama noneho igihe cyo nkora baza kurya buri mugoroba nkabaha makayi nkabaha ibintu bikintu cyose cy'umunyeshuri nkabaha n'inkweto nkabishyura n'amashuri ndashima imana k'imana yabibonye kabibone ikabona ko bikwiriye nabango mba ntago nabona ikintu nkwitura ariko iravuga ngo umva erega nzibyo nibwira nzagira gute nzabagirira turi hafi gusenga bwira Mose ngo bwira abisiraheli basubira inyuma kandi nibarangiza bamba mahema Abanyegiputa bahita bafatwa n'uburakari n'umujinya baravuga ngo tubarekuye dute naho Imana irashaka kuba ari bata Imana irashaka kuba ari bata ishaka kuba kindura bikaba amateka bikandikwa no muri bibiri ngo barangije barakurikira barakurikira nta n'umuntu yigeze ugindi nta mundi bahise bose bavuga atari kuri twari byo twajijwe siko twabuze ubwenge uziko twatakaje ubwenge bagiye bate ngo bafata inzira bagira gute barakurikira ngo barakurikira mu gukurikira Ikintu Imana yayisikora gikomeye yafashe inkingi y'igicu yishyira hagati y'abanyegiputa n'abisiraheli abisiraheli ibabera umucyo abanyegiputa ibabera umwijima umva Imana igira ibintu itambika hafi y'abantu bakomereye nabi Imana igira ibintu itambika kugira ngo imbaraga za ibigira ibintu itunganya hafi aho Imana igenda ibitunganya gake gake Imana igenda ibitunganya gake gake yangije ngo ifata umwijima kandi baje babona bakurikiye imbere yabo mucyo bawureba bavuga bati bashobora kuba banyuza ikindi gikomeye ngo bafashe amagare meza batoranije mashya ngo nayo batoranije bafata ingabo ngo barangije bafata umwanzuro barakurikira naho ibyo ngibyo bishashya Imana iragira ngo ari byo iza gukorera ibintu by'ibishasha Imana igucira ibishasha mu izina rya Yesu Imana ikuremera ibishya muri biteraniro Imana ihindura amateka yawe Imana ihindura ubuzima bwawe bwari bushaje kuko hari ibyo Imana igiye kuribata kugira ngo imbaraga z'Imana zigaragara ngo barangije ngo barakurikira uko bagakurikiye ngo noneho Imana ibaza Mose ngo niki gitumye untakira naho ubwo bageze hafi abanyegiputa bageze hafi ariko umwijima uracyaba ariho mwijima uracyaba ibintu bitari byo kukureba Imana ibihuma amaso ntibikubone byari biguhagurukiye Imana ibihuma amaso muri riterane ibintu byari biguteye ubwoba Imana ibihuma amaso Byari bigukurikira Imana ibihuma amaso. Byari bagurikira ubugingo bwa Imana ibihuma amaso. Byari bagurikira ubuzima bwa Imana ibihuma amaso. Wikomereze wigendere iwacu ni mwijuru. Kandi tuzarita nubwo ibitubuza kurita hari hari. Bihari ariko tuzarita hari muhumure mukomere. Ngo barakurikira. Barakurikira. Imana ibwira Mose ngo Mose wigira ubwoba ukimara kugera ku nyanja itukura. Ufata iyo nkoni. Tunge mu maso. Nyanja itukura isadukemo kabiri. Nimurangiza mukomeze mugende imana umva ikintu yakoze bageza hafa aho ngaho tugiye gusenga ikintu imana yakoze ni ikihe yayise noneho ikuraho wa mwijima ku banyagiputa bakimara gushira akaguru ka mbere mu maso barakomeza uwa nyuma akimara kwinjiramo baba barabonye babona n'ubundi bari bari hafi y'inyanja itukura ngo barangire ngo dukurikire ngo imana irabashukashuka irabareka imana ibareke imana ibihorere bakurikire
ifituko izabigenza kandi bazihana bazahindukira amagambo bavuze bazihana n'ukuri bareka bakurikira imana irabaretse ngo bakurikira kugira ngo bazihane buriya uri amagambo washimye imana hari byo bamuvuze aho nawe ariko imana irabaretse kugira ngo bakurikire bazihane ngo barakurikira bageze hafa aho ngaho imana irabareka barinjira barakurikira barakurikira imana ibonye bose bamaze kwinjiramo na ya magare na ya mafarashi ibintu uko ngo yarabanje ngicinziga ngo noneho amagare barimo imbere ngo kajyagenda kururuka bose kugira ngo babanze bagere mu hataza kugira n'urokoka bese utundi twose twakwiruka nkanaga imana turi bate he kugira akantu karokoka nibizavuka bizavuka nyuma ariko ibyo umaranye gihe tugiye gusenga imana ibiri bate tugiye kubisengera kugira ngo imana igire ikora ku buzima bwa ngo barangije bamaze gukurikira ngo wanyuma agezemo ibwira Mose ngo ngaho ngere ukore harabwenge ngere uhindukire tunga inkoni batunga inkoni ngo amazi arirukusanye ngo batajya bati Yesu ati mana ya Isiraheli witumana reka ibamare niba babikoze niba babiteye reka ibimare reka ibamare ngo bageze hakurya ngo Mose na Miriamu ngo bahita batangira kuririmba bafata umwanzuro bararirimba Imana iguhe kurimba muri iteraniro Imana iguhe kurimba muri uyu mwaka Imana iguhe kurimba 2024 Imana iguhe kurimba 2023 itararangira Imana iguhe kurimba tugiye gusenga Imana iguhe kuririmba Imana iguhe kuririmba yaravuze irababwira ngo umva nkubwire b'Israheli nkozi bakoze ibimana kora mutima zanjye nzatangirira amahanga ubugingo bwawe byarabaye Imana itangirira amahanga ubugingo bw'Abisiraheli abanyegiputa barapfa magare ararengerwa n'imirambo yabo ntiyagaragara Imana ibatangirira amahanga ufite ubwoba urahangayitse urabona nta gihari urabona nta n'igisubizo imbere urahareba ukahabura inyuma wahareba ukahabura impande wahareba ukahabura hirya no hino bikanga nshuti nimureke tubinkora mutima z'Imana muharanire kubinkora mutima z'Imana usengere kubinkora mutima z'Imana ubwami bw'Imana bubegere kugera ku rwego binkora mutima y'Imana hari ibintu ubu ngubu kuba umukirisitu kwanjye bituma ncuruza muri karitsiye komerisiyale pe kwa ari abantu benshi basa bavuga turashaka wa mama wa Natirere yakoze akantu simbivuga aho sinabitinda turashaka wa mama wawudi nta zina ryanjye bazi gusuwa ubwo wamurangiye arambwira ati ni umumama wa Natirere uzamusangamo ameze kuko urumva tuba dukoresha abakozi benshi umeze uku nuko yaza akavuga ati ariko bambwiye ko nti ni njyewe ngo bambwiye ko ari wowe ushobora kumbwiza ukuri ukampa ibintu byiza kicara ngaho ngo bantizane fata urupapuro na bike tukandika agasinya sheke nk'ya miliyoni nkazingahe nkamubwira nti ni Yesu bikose yari yarabimbwiye yarambwiye ngo bazatora umurongo nk'abaje gufata ifashanyo ariko Kristo arabikora erega iyo twamwikomeje harabikora iyo twamunambye harabikora iyo twamubaye hafi arabikora aya masengesho turimo dusenga simburana ari buze gukora akantu muri riterane tugiye gusenga mushumba tugiye gusenga Imana ikora akantu muri riterane tugiye gusenga Imana ize ikore ku mitima y'abantu tugiye gusenga Imana ize ikore ku byanze bihinduke ntabwo twari tuzi ko twasengera mu nsengero nk'izi ariko Mana niwacu seje ngo turarwujuje ariko yitangaza Kristo turarwujuje ku muhanda kuri kaburimbo Daimoni twose bahunge amenya ko twasenze Imana ivuga kaba kizaduha insengero nziza ADEPR dukomere iyavuganye natwe imirabikurikirana natwe turakomeye turashyiramo indabo nk'izi ariko Mana we naribagiwe siko no mitara ryiza kuryo kuruhimbi ariko ntacyo arasubirayo tume ku buryo mugakinjira muzayamuza mukare Imana sesejemo ikoze ibintu rivuye nk'aho ari kamanuka rikajya rijya hejuru y'abakozi b'Imana bari cyane bakamenya ko ari Imana ibikoze ndari mutuma agiye gusubirayo ndari mutuma Daimoni bamenya ko bari baraduhereje ariko aho tuzanza mukiye ahe tuzanza muri dukora ari Imana ariko we dukora ari Imana urusengero turutaka nibaruza ama bajya bamenya ko hari Imana yavuganye natwe he utake
Simoni babibone bamwara. Bari bavuze ngo tuzapfa nacyo twimaye turutunze kudutindi turaho nga. Kwahese. Tudutindi twahe ko no mwijuru tuzajya turabasirimo. Shuru tuzajya turabasirimo. Ha yaravuze ngo do narahiye kwera kwanjye. Ntabwo nzabesha Dawidi. Umva nkubwire Imana yarahiye kwera kwayo. Muhaguruke dusenge. Haguruke dusenge. Imana yarahiye kwera kwayo. Mama, Imana yarahiye kwera kwayo izakugirira neza. Imana. Imana kone ariko mwahagurutse badi. Imana yarahiye kwera kwayo. Mubaye iki Imana yarahiye kwera kwayo? Imana yarahiye kwera kwayo mu gakinjiro. Imana yarahiye kwera kwayo hari asejemu. Imana hari ibintu yavuze. Hahandi buriko byori uhahandi ntavugiye muri iteraniro ariko hahandi. Hahandi waraye ni mugoroba ko yarahiye. Hahandi waraye kuwa mbere ko yarahiye. Hahandi wiriwe cyagiye ko yarahiye kwera kwayo. Ntabwo izabesha ntuzi uri muri iteraniro. Vuga izina ryawe ngo ntabwo izambesha. Vuga cyane ngo ntabwo izambesha. Ha oya yarahiye. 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 Ntabwo izabesha umushumba. Si Jean Paul imyaka akora y'Imana ukuntu ingana. Ntabwo yamubesha. Reba musaza John uko ngana. Ntabwo Imana ya Hala de sta. Ariko this way. Ha oya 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 muza. Kadusenge. Kadusenge yararahiye, yararahiye. Hari indwara zigiye gukira muri iteraniro Imana yararahiye. Imana iri kumbwira ngo hari indwara zigiye gukira muri iteraniro yararahiye. Sigiye gukira yararahiye. Arabana Imana yunamuye muri iteraniro. Irabivuze irabunamuye. Imana igiye kubaremera amashimwe. Muze mutanga abaturo y'ishimwe kubera ko Imana igiye kurema ibintu bikomeye muza n'ibyifuzo. Muze dusenge. Ya gusengera iteraniro muri rusange ubundi dusengera ibyifuzo. Imana yarahiye kwera kwayo. Uri Kristo umwana w'Imana. Shobora byose. Nta yindi Imana iriho. Nta nizaboneka. Witwa Imana iriho, witwa ishobora. Witwa ikora urahari none. Neje uzahoraho. Muri iteraniro ni wowe wenyine. Dusengera ino teraniro. He muri mitima y'abantu. Abatari bihanye baye kwihana. Abatari bezwe baye kwezwa. Abatari batungana baye gutungana. Mu izina rya Yesu Kristo. Tuzamuye mu ngo by'amasengesho. Ino teraniro. Wongera urigeze. Wongera urihumanure. Abari batakaje kwizera. Abari batakaje ibyiringiro. Abari batakaje ubuzima. Wongera ubagarure ubuzima. Abari babuze uburyo. Wongera ubugarure. Iri teraniro. Tura destiny wa. Tura nini destiny wa. Turarizanye mu ngo by'amasengesho. Wongera urebe agaha. Kuri iri torero. Mu gacindiro kuwa gatatu wongera ubagirira neza wongera ubaremera kwizera byiringira ubibaye byo bari batakaje ubuzima bwari bwahagaze turabasengeye kongera ube hagati muri bo ni mu izina rya Yesu amen.